Kongeye kubashimira bakunzi ba Kwezi TV ko mukomeza kudukurikirana kuduha ibitekerezo bituma turushaho kubaha amakuru ndetse tukabagezaho n'ibiganiro birushaho kubanyura bikajya n'icyo bibungura muri iki gihe abanyarwanda benshi n'abantu benshi ku isi bari kuguma mu rugo kugira ngo hirindwe ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus natwe turi gukorera mu rugo kugira ngo twagezeho amakuru kandi tukomeze kubashakashakira ukuri ku bijyanye n'ibyo abantu baba bibaza ku bijyanye n'ikwirakwizwa rya coronavirus ndetse ku bijyanye n'itandukaniro riri mu buryo ibihugu bitandukanye birwanya iki cyorezo. Ushaka kwibaza uti kubera iki mu Rwanda twafunze imipaka turi mu rugo ariko muri Tanzania bakaba bafunguye imirimo yose ikomeje, kuki muri Amerika igihugu gikize gikomeye bo bari mu kazi kabo bisanzwe kandi abantu kugeza ubu bapfuye benshi ari Abanyamerika ndetse n'abanduye ari abantu barenga kimwe cya gatatu cyose cyabanduye ku isi yose, kuki Amerika yitashyira mu bikorwa iki cyemezo? Ese kuki Ubushinwa bwabashije gutsinda coronavirus bwabigenje gute, bwakoresheje irihe banga, ndetse ni gute guhagarika ibikorwa byose mu Bushinwa bitandukanye n'uko byihagarara muri Amerika? Ku Bushinwa bwarabikoze ntibigire icyo bibatwara, ariko Amerika kuba yabikorewe ikaba cyatera iyo nk'uko Perezida Donald Trump akomeje kuvuga yuko ari ukurengera akazi ndetse n'ubukungu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kugira ngo tumenye ukuri twavuganye ku buryo bw'ikoranabuhanga na Donatien Niyonzima, umunyarwanda uri mu mujyi wa Beijing mu gihugu cy'Ubushinwa, adusobanurira mbere na mbere icyo abona kuri coronavirus, ku makuru atandukanye yagiye avuga ko yaba yarahimbwe cyangwa se hari ikibyishi inyuma hagati y'ibihugu by'ibihangange nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubushinwa n'ibindi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Donatien Niyonzima twaganiriye tubwira no ku bijyanye n'icyo abona ku ngamba zafashwe n'u Rwanda zo kuguma mu rugo ndetse n'icyo bivuze ku bihugu nka Tanzania duturanye cyangwa se ibindi bihugu ku isi nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bitarigeze bifunga ibikorwa byabyo, ndetse tuganira byinshi bitandukanye kuri iki cyorezo n'ibanga Ubushinwa bwakoresheje kugira ngo bubashe gutsinda coronavirus. Aho kugeza ubu ngubu Ubushinwa butari mu bihugu byibasiwe cyane, ahubwo igihugu cy'Ubushinwa kiri gutanga ubufasha mu by'ubuvuzi ndetse n'ubujyanama ku buryo ibindi bihugu byakwitwara kugira ngo bibashe guhashya icyorezo cya coronavirus. Mbere na mbere wenda turaza kujya muri detail ku bintu bitandukanye, ariko ndagira ngo menye nk'undi mu Bushinwa igihugu cy'icyorezo havuzwe ibintu byinshi ko cyahereye mu Bushinwa kubera ko cyatejwe n'Abanyamerika, bivugwa yuko ari Abashinwa bariye agacurama n'ibindi bitandukanye, ariko akenshi umuntu uri aho ibintu byabereye, aho ibintu byatangiriye, aba afite amakuru arenze ay'abandi bose bashobora kuba bafite. Ngira ngo Donatien uze kutubwira ubundi situasiyo ngaho imeze gute, coronavirus mu Bushinwa muyifata gute, ese ukuri kwabyo mwe mu bitekereza ni ukuye? Nkuko watangiye ubivuga, nitwa Donatien Niyonzima mba mu Bushinwa, ndi umunyeshuri muri kaminuza y'itumanaho yo mu Bushinwa. Iyi virusi yatangiye mu Bushinwa, ndi mu Bushinwa hano mu mujyi wa Beijing. Byatangiye abantu bavuga ko hari yatangiye ahantu muri Wuhan, ntabwo abantu bose babaga bazi Wuhan, ariko byagiye bitangira buhoro buhoro kugeza aho cyabaye icyorezo gikomeye. Ubwo namwe mwatangiraga kubyumva mu itangazamakuru, natwe twatangiye guhita dutangira kumenya uko situasiyo imeze muri kariya gace ko hepfo ya Beijing. Hanyuma ibihuha byabaye byinshi, bamwe baravuga ngo ni intwaro ya kirimbuzi iri biologique, hanyuma abandi baravuga ngo ni Abanyamerika, abandi bakavuga ngo ni virusi yakorewe muri laboratwari ngo iracika ijya muri rubanda, abandi ngo ni virusi yaturutse mu ducurama. Ko mu by'ukuri njyewe iyo nshakisha amakuru, kuko ndeba ku bitangazamakuru, ndeba mu bitangazamakuru narangiza nkafata amakuru nkuyemo nkayagereranya n'ayo nkuye mu bandi batangaza amakuru ashingiye ku bumenyi, ayo bita academic journals. Ibyo bita academic journals niho batangaza ibintu bishingiye ku bumenyi. Iyi virusi rero bavuga ko ari virusi ubundi yabaga mu ducurama, ntituyandure, ntuturware. Nizo laboratwari zikora ubushakashatsi bavuga ko mu by'ukuri zakoraga ubushakashatsi bureba impamvu iyo virusi n'ubundi yitwa corona isanzwe ibaho, ikabana n'utwo ducurama mu mubiri yatwo, ntituyandure, ntitugire ikibazo, ariko ikaba yarigeze kuba mu bantu ifite isura nk'iya SARS yabaye hano muri 2003 niba ntibeshye, ushobora kuba ari 2001 cyangwa 2003, ikamera abantu nabi cyane. Icyo gihe nibwo abantu batangiye kuyiyenteresaho cyane.
ubwo rero abakwirakwirizaga ibihuha bavugaga ko ubushakashatsi bwayikorwagaho ari bwo bwatumye ibacika ikagenda ikajya muri rubanda ibindi bihuha bikavuga ko ari intwaro ya kirimbuzi ubushinwa bwacuze cyangwa se Amerika yacuze ariko nkuko mubizi ibintu byose bijyanye n'intwaro biba ari amabanga akomeye ntabwo ari ibintu buri wese ashobora kumenya byabaye uyu munsi ngo ahita abimenya kandi ndi mabanga akomeye ndetse atanakomeye cyane kurusha ikintu nk'ikinyiki kijagajiza isi batabasha kuyabona twebwe rero twagiye dukurikirana amakuru nkuko mbivuze ugasanga n'ubundi ni virusi yabaga mu nyamaswa gutyo bisanzwe nk'uducurama muziko no mu Rwanda babanje kuturebamo bagasanga ko kwirimo ikora icyo bita mutation no gukura yageraho igafata gunda yo kwimukira mu bindi binyabuzima ikora mutation yimukira mu bantu noneho tujya kumva twumva ngo yatangiye kurwara abantu muri Wuhan nibwo yakwirakwiye isi yose nkuko nguko mubibona uko turi muri gahunda ya guma mu rugo mu Rwanda Iyo we wumvise haje habaho guterana amagambo hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Ubushinwa ndetse ni mu minsi ishize President Trump yavugaga yuko ari Chinese virus abantu bati nuko azi ikibyihishe inyuma mbese muri wowe wumva yuko nubwo uvuga bene ngo byaba ari amabanga ariko ntabwo ukeka yuko kuko haba hari uruhare rw'ibihugu runaka mu kuba icyorezo cyarakwirakwiriye mu bantu niyo haba hari uruhare rw'igihugu runaka mu kuba aya mabanga yakwira nako mu kuba iyi virusi yakwirakwira ni amabanga bakomeye ubundi ashobora kujya hanze mu gihe kitari munsi y'imyaka 50 ukuri kuri iyi virusi kuramutse koko ari intwaro ya kirimbuzi yacuzwe n'umuntu runaka n'amabanga abikwa igihe kirekire akazatangazwa ababigizemo uruhara kenshi na kenshi batakiriwe biriya rero mwagiye mwumva bya Trump nabandi bose bageragezaga guhirikira ibi bibazo ku Bushinwa bavuga bati nibabiteye nibindi mujye mwumva ngo ntibatangaza imibare iriyo ngo abashinwa ngo batinze kwemera ko ite virus batinya kubibwira WHO biriya ni ibintu bishingiye kuri politika cyane kurusha uko bishingiye ku kibazo nyacyo cy'uburwayi Amerika uburengerazuba abanyaburayi b'iburengerazuba basanzwe bahanganye n'Ubushinwa mu bintu bijyanye na ekonomi mu bijyanye n'ubuhangange iyo habonetse akantu gatoya rero gatuma bamwe batunga abandi agatoki cyane cyane abanyamerika bahita baboneraho bagatunga cy'Ubushinwa ni ukuvuga rero iki cyari igihe gito iki cyari igihe cyiza ku banyamerika n'abanyaburayi kuba batangira gukora icyo bita anti-China campaign ituma abantu benshi bumva koko Ubushinwa ari se kibi ari evil none wowe uravuga uti hari amakuru agenda avuga bakavuga ngo mu Bushinwa wenda ntibagaragaza imibare ariko nshaka wenda icyo twavugaho cyane ku Bushinwa ni gute Ubushinwa igihugu cyagezemo imbere y'indwara kitari mu bihugu na bitanu bya mbere kugeza ubu ngubu bifite abarwayi benshi ubwandu buri kuba bukenetse nabwo bwansanga bwinshi buvuye hanze ku Bashinwa cyangwa se abandi banyamahanga binjiye mu Bushinwa ugasanga abantu bari imbere mu gihugu ubwandu busa nk'aho bwakendereye ibanga mu by'ukuri Ubushinwa bwakoresheje ni iriyo ibanga Ubushinwa bwakoresheje ndatanga ibisubizo biri kuri iki kibazo ahari ibanga Ubushinwa bwakoresheje ritari ibanga mu by'ukuri abantu twese twabonye hakaba n'ibindi ndibuze kuvuga bishingiye kuri observation yanjye icyambere nicyo ngiye guheraho ibanga Ubushinwa bwakoresheje icyambere bwashyizemo amafaranga menshi ahagije kuko urabizi Ubushinwa bubeshejweho cyane cyane n'ubucuruzi production buraproduisa cyane ni ukuvuga ibintu bijyanye n'inganda bitari gukora Ubushinwa buba bumerewe na icyorezo rero iki kijyanye mu Bushinwa bahise bakoresha ingufu zose zishoboka ingufu z'umurengera pe kugira ngo iki cyorezo kibe kivuyemo harimo guhita babwira abantu kuguma mu rugo za ngamba zose muzi turi gukurikiza mu nda bahise bazempoza ku baturage byahise bikunda rero kubera ko bigeze kugira icyorezo cya SARS kiriya cyabayeho muri ya mwana navuze ntibuka neza 2001-2003 ntabwo nibuka exactly umwe muri iyo myaka ibiri cyabateye ubwoba bamererwa nabi ku buryo ubucyaje bamenyereye icyorezo gikakaye gishingiye kuri ibi bintu umuntu ashobora cyandurira mu mwuka kwa
ku buryo iki kinatangira babaga bavuga bati ese iki cyorezo gishobora kwandurira no mu musarane kuko ububi bwa SARS aho bwari buri nuko yanduriraga mu musarane mwaba muri mu nzu ndende umuntu atuye nko muri 10.07 yaba agiye ku musarane yarekura amazi yo mu bwiherero abantu bose baba munsi ye 0.9 no munsi gutyo bose bagahita bandura ubwo rero nicyo kintu cyihutirwa kugabagombaga kureba baramanje bakigereranya n'ikindi cyorezo cyabayeho no mu buzima bw'abaturage kuko urumva ni vuba ntabwo ari kera bose bahise bajya ku murongo wo kurwanya iki cyorezo hanyuma ngiye kubijyanye na observation yanjye ntekereza ko uburyo systeme politique ya hano mu Bushinwa itandukanye na systeme politique y'ibice byinshi ubu ngo bibemerewe nabi n'iriya virus kuko murabiza hangaha systeme ri politique ni socialiste cyangwa communisme bihagataho ngaho abaturage ntabwo babaho muri demokarasi nkuko muri Amerika mu Burayi no mu bihugu bimwe na bimwe bya Afrika cyangwa byinshi muri Afrika babayeho aho buri muntu afite uburenganzira bwo guhitamo gukora icyo ashaka kujya impaka ku myanzuro runaka ya leta ahangaha imyanzuro ituruka mu nzego nkuru za leta ikamanuka hasi ikurikizwa abaturage bakabyumva bakabikurikiza byahise rero bihana kiriya mvuzuru cyanse banyuzemo y'icyorezo cyabayeho SARS hanyuma bihita bihura n'ayo mabwiriza aturuka muri leta bamenyereye gukurikiza abaturage ahangaha ntabwo buri wese ari umupolitisiye nk'ukuntu iyo ugiye mu bindi bice bitandukanye by'isi usanga buri wese ari umuhanga muri politiki kurusha uko ari umuhanga mu mibereho yindi isanzwe ubwo rero ahangaha byahise bitana noneho leta ibona akanya ko gukora umurimo wayo wo kurwanya icyorezo aho kugira ngo irwane n'abaturage batumva irwane na virusi hanze aho ngaho yari ifite akazi ko kwanya icyorezo gusa iyo ni observation nakoze nk'umuntu wari urahangaha nkurikira ibintu biri kuba mu itangazamakuru nkurikira ibintu biri kuba twakiraga mu matelefone no mu badukuriye aho tuba dutuye Iyo ubonye muri iyi minsi ubona ibihugu by'ibihangange n'ibihugu biciriritse bitewe n'amahitamo y'ubuyobozi bw'ibihugu abayobozi bahitamo bakavuga bati mufunge imipaka mufunge ibikorwa bitandukanye hakaba n'ibihugu navuze ko haba ibihugu bikomeye ndetse n'ibiciriritse bafata icyemezo bakavuga bati mukomeze akazi kanyu nta kibazo uyibonamo iki wowe kuba igihugu cy'igihangange gifite abahanga cyakanzura yuko bakomeza bagakora turavuga rero nk'ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma igihugu nka Tanzania nacyo kiti aho kugira ngo mufunge imipaka mufate iminsi itatu musengera igihugu wowe nk'umuntu uzi situasiyo yo mu Bushinwa n'intwaro bakoresheje ibyo byose byanariza gute mu by'ukuri iriya myanzuro ibindi bihugu bifata iragoranye kuba umuntu yayigeranya no mu Bushinwa kuko mu Bushinwa ni ahantu ni igihugu kimeze nk'ikidafite idini ni igihugu gifite politiki sisiteme politiki itandukanye n'ibyo bihugu bindi noneho ni igihugu gifite n'imikorere n'ubukungu butandukanye n'ubw'ibyo bihugu bindi akaba ari nayo mpamvu usanga ubukungu bwayo kubwigana cyangwa kuburwanya bugora ibihugu by'ibihangange bihanganye n'Ubushinwa ni ukuvuga rero byo ukurikije uko bisanzwe bikora biba muri capitalisme ntekereza ko umuntu yakwita kwiri farushe iyo ufashe ubuhagarika kuvuga uti ni mujye mu nzu murya ubukungu bita bumanuka bukonkoboka amasosiyete menshi ahangaha menshi ashingiye kuri leta ashingiye kuri guverinoma ni ukuvuga iyo leta yavuze iti tube turekeye aho mu by'ukuri hari ukuntu igikomere ishobora gutera itandukanye naho muri sisiteme ya capitalisme iri farusha ntabwo ndi umuhanga mu bintu bya ekonomi ubwo ni observation njyewe ndimo nkora nk'umuntu urebera hanze ahantu hari capitalisme iyi ngiyi imeze nk'iteye ubwoba iyo uhagaritse abantu bari basanzwe bakora barushanwa ukababwira kwicara hafi y'ubuzima bwose wabuhagaritse mu gihe ahangaha companies nyinshi hafi ya zose zikomeye nizitwa ko ziri private ziba zifite uburyo zifite aho zihuriye na leta inyungu zazo zifite aho connectingiye kuri leta nukuga nk'uko nari mbivuze igikomere cyagaragara ahangaha mu by'ubukungu gitandukanye n'ikigaragara muri biriya bihugu bindi ku buryo abayobozi n'abahanga mu by'ubukungu iyo barebye bavuga bati se twigane sisiteme Ubushinwa bwakoresheje yo guhita barokinga down ibintu byose ingaruka zizaba zimwe bareba impamvu ahangaha ingaruka zitazamera nk'izabo bakavuga bati
reka twishyireho igisasu tureka abantu inzego zimwe na zimwe zikomeze zikore gusa ntekereza ko haza mikosa rimwe kuko abantu mu by'ukuri kugira ngo kwipimisha mere gukurikiza ingamba zo kwanya virusi mu bihugu cyane cyane nk'ibyacu muri Afurika waruvuze Tanzania uvuga nko muri Amerika ahantu hari igihugu kinini kirimo abantu batandukanye biba bigoranye kumenya buri wese ngo arahanaha naha bituma hari abantu bandura bakagenda bakihisha ahantu bihishe munsi y'uwo mutaka munsi y'uwo mutaka wo kuvuga ngo abantu babwiwe ngo nibatangire bakore nibagende bisanzure buke buke akagenda kanduza abantu benshi bikazajya kugaragara ariho ubona umuntu umwe bavuga ngo muri Amerika ngo abantu bikubye nka kane abandi bikubye nka kane nuko baba baguye gituma abantu bagiye bakandurira hamwe cyangwa umuntu akagenda akabanduza igihe kinini binyuriye muri uwo murongo w'uburenganzira bahawe igihe bose bakagombye kuba baragumye mu rugo leta none ikabona umwanya wo kurwanya icyo cyorezo muri rusange Muri rusange subona igihugu cyaramuka kitubahirije lockdown byoroshye kuba cyarwanya iki cyorezo kikagitsinda ubundi byashingira ku myumvire y'abanyagihugu hari igihugu gishobora kuba gifite abaturage bafite imyumvire iri hasi mu bijyanye no kuba bakwivuza kuba yavuga ati ninza kumva imyetso bimeze nk'iborona njyewe ndaza gufata igicuncu n'umuramba mbyivuze niba bimeze nk'imarariya haraba barumvishe ko korona ngo ari nk'ibicurane ko bishobora no kwikiza akavuga ati n'ubundi hari izindi ndwara ubuyuka n'iki nsanzwe ndwara bikikiza ati n'iyi ngiyi rero niko ndibuze kubigenza noneho we mu gihe harimo yivuza utwo tuntu twose akaba arimo agenda yanduza abandi yanduza abandi naho ndi kukubwira ni ibintu bishingiye ku myumvire igihugu gifite abaturage bafite imyumvire iteye imbere uratubabwiye uti nimukofungure mukora ibyanyu uzagira ikibazo azahe duhamagare tuze tumufate aho byakoro ariko igihugu gifite imyumvire igihugu gifuturage bagifite imyumvire ifite ibibazo nk'iyo ngiyo yo kudashaka kujya kwa muganga igihe abonye ibimenyetso kandi yarabibwiwe neza ko ari iby'indwara icyo gihugu cyabakagaga kuko hafi bose bakwandura ko habonetse abantu nk'imi bafite imyumvire ipfuye bakabasha kwihisha neza ku munsi umuntu umwe bajya bavugaga ko umuntu umwe yanduza abantu 10 umuntu umwe utaragira n'ibimenyetso yanduza abantu 10 bakagenda bakanduza abandi 10 bakagenda bakanduza abandi 10 ku buryo mu minsi nk'itatu usanga nka miliyoni irangiye ari nabyo byabaye mu Butaliyani niba mwarakurikiranye amakuru muzi ko abantu banduriye muri stade bagahita bagenda bagakwirakwira mu bihugu bitandukanye bari baje kureba umupira w'amakipe abira akomeye bityo akaba ariyo mpamvu habayeho kiriya cyaje kikubita nk'inkuba mu Butaliyani no mu bice bitandukanye by'Uburayi turabashimira rero bakunze bakwezi TV ko mwafashe umwanya wanyu mukadukurikira tubizeza ko dukomeza kubashakira amakuru meza arushaho kubanyura ndetse no kugira ibyabungura mu buzima bwanyu bwa buri munsi niba utarakoze subscribe ku Kwezi TV ndagira nkubwire ko uyu munsi aka kanya ari igihe kisa cyo kubikora kugira ngo amakuru n'ibiganiro tubagezaho ujye uba mu ba mbere babibona ku gishya